Sister, ijoro nkukanyara amaraso. Nganya aratureba. Amaraso naza. Kuri gusabye iduka ryacu. Wiherere, ntunyaraha. Ntabwo ndimo ndashakura nawe, ndawugupita ingumi Uri. Ugahita ugwa hano hasi. Ntimukazane iby'imikino. Uri kumburanya yewe, ntabwo ubizi. Kubeshya ubu ngubu. Ntabwo ubizi wowe. Kugira bigende gute? Uri kumburanya yewe, ntabwo ubizi. Yizi ji, ntabwo ubizi. Ntabwo mbizi. Ushaka gukina nanjye mwebwe? Ushaka gukina nanjye? Oya, ufite Ushaka gukina nanjye? Ufite amafaranga uyamumwerese. Amakuru Uyu ahubwo mwige mukwiye no gufunga kuko muri kwica amakuru abantu. yanjye murayafite? Amakuru yanjye murayafite? Ntayo rwose. Ngiye ndwaye sirimu ni sida y'inganda. Yinera. Nabatura umujinya mfite wose ugahita Uvuga muraza. utasama cyane, dore amatembabuzi. Murabura kumpereza ibintu binyongerera amaraso, mukampereza ibinkoraho amaraso mwanjye. Udacira abantu yandurira mu matembabuzi sida. Na za hepatite. Erega nta nubwo. Okay, ariko turemera ko zangiritse. Umuntu Niyo ari arabyina. impyiko turazivuza ariko. Nawe muramuvuza. Arwaye iki se? Umuntu ufata abagabo babiri burarwaye. Ntabwo tujya mu bwumvikane, nta rwembe ufite ngo nikate ku maraso mbasharinge. Wumva umuntu umutahura akaguha nyoko koko? Okay, uzapfa ryari se wowe? Sinshobora, hari ideni mfite ry'urupfu.